Mukomeze mwige kugira ngo imbere hanyu hazabe heza murabinyemerera ukuteye rukusabira ngaragura je suis vraiment fou amaso yanjye ni wareba urukundo wampaye rumba kwifuza kandi sinicuza je te promets mon bébé to satisfy you. Yuhu! So now I'm going to go to the house. Yanguko bivuze naga nishuri ya mbere ukora iki gikorwa bavuga ko mu myaka umaze ukora iki gikorwa impact bimaze kugira wenda imeze gute ubisobanura gute mu iyo myaka yose umaze ubikora bifite impact nini bigira ari ku bantu mbikorera ayo nange bwite kuko bibonera imigisha myinshi cyane kandi hari ukuntu ngerageza gukurikirana nyuma tumaze gukora igikorwa nk'iki hareba se icyafashije icyabona afashije se utanakora iki cyabafasha se nabashisabira ubufasha gute. Yeah, bigira impact nini mu myaka myinshi maze mbikora. Yeah, uravuze ati uyu munsi twabonye abantu batandukanye bafite amazina azwi mu myidagaduro baje kugushyigikira. Wavuga ko ari iterambere rimeze rite mu bikorwa nyine uri gukora. Ni iterambere rishimishije kuko urumva uri gukora ibikorwa bitagaragarira abanyarwanda cyangwa bidafite akamaro nta wabishyigikira. So kuri njyewe ni ikintu gikomeye kuba abantu benshi banshyigikira, abastari bakanshyigikira. Ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ndashimira cyane meya w'akarere ka Bugesera yadufashije cyane kabisa mbishije igitekerezo cyacu yadufasha ndamushimira cyane. Kate, wazanye n'umubyeyi wawe bisobanuye iki kuri wowe gukora igikorwa nk'iki cyo gufasha uherekejwe n'umubyeyi? Birashimishije akenshi ibyo nkora byose abimfashamo abizi so we kuba ari hano mba nanjye nishimiye ko hari akabona ibintu yantoje ko ndi kubikora. Birashimishije kabisa kuri njye birashimishije. Abibugesera barabibonye n'ubushize umwaka ushize hari n'ubundi wari niba mbyibuka neza ari kumwe n'abana n'ubundi ni mu karere ka Bugesera ubanza ubwakunda abandi bo mu bindi bice by'igihugu. Ariko naho tugerayo mbyibuka ubushize aciyemo igihe hari ibyo twakoze nyuma yaho ndibuka twageze kujya Butare gufasha nabo abana barenga 500 nabo tubaye ibikoresho by'ishuri n'ibindi. So n'ahandi hose ngerageza kuhagera ariko nyine ndeba ahantu abantu bafite ibibazo kandi bishobora korohera kubageraho no kubibakemurira. Benzi ndaguteza mujyinani nkaguteza kawikendi sipedi siwezi oho siwezi morani de piripipipipipi washa wavuga n'igicu onini n'igatetero. Mu ishuri ni igikorwa cyiza kiri muri gahunda yo kurengera umwana no kugabanya abana bata amashuri kuba rero byakozwe n'abafatanyabikorwa ndetse twavuga ko n'uwabikoze ari umuntu ukiri muto bisobanuye ko igihugu kirimo abakiri bato babyiruka babona ibyiza byo kubaka ubushobozi n'ubumenyi n'imibereho myiza y'abana bakiri bato. Ni igikorwa cyiza rero dushima ubufatanye abafatanyabikorwa gutekereza ko ubuyobozi hari ibyo bwakoze ababyeyi ku giti cyabo hari ibyo bakoze ariko ko n'umufatanyabikorwa yakongeramo ibye ibwa bufatanye duhora dukangurirwa. Ubwe ni icyamamare yaje aherekejwe n'ibyamamare hano hanze wenda hari abagifite imyumvire y'uko abantu b'ibyamamare abantu badashobotse muri sosiyete hari abagifite ukundi bafata abantu bazwi mwe nk'ubuyobozi bibaha isura ki ku bantu b'ibyamamare muri sosiyete nyarwanda? Buriya bo cyambere umumaro w'umuntu n'icyamariye abandi kuba wakwamamara cyangwa wakira cyangwa wagira imbaraga nyinshi
ariko abagukikije cyangwa se umuturanye cyangwa umubana nta mumaro bafitiye ibyo yari by'igihe gito aha rero icyo dushima ni ukubona nka Kate Bashabe ufite fondation Kabashkia atekereza ko muri byinshi yagakoze ni umukobwa ukiri muto yajya no mu byo kwishimisha n'iminsi mikuru no kurira indege akagenda ariko ibyo byose akavuga ati ngomba kwifuriza umwaka mwiza abana ngomba kubaha ibikoresho bakajya mu ishuri ngomba kubatera morale ni ikintu rero dushima navuga ko ari bwo bwamamare mu by'ukuri kuba ufite abantu ufite icyo umariye niho usanga n'abantu bagusengera bagusabira umugisha bakwifuriza ibyiza ibyo rero niko kwamamara kuba rero yaherekejwe n'abandi mwabonye Bruce Melody mwabonye Christopher n'abandi ni ikintu abana bo mu murenge wa Rwero batazibagirwa Ejo bundi yari YB Foundation uyu munsi ni Kate Bashabe mu karere ka Bugesera ubanza urubyiruko rwiteye ku karere ka Bugesera me oh na karere kubudasa nyakuba president wa Republika yiyamamaza ubuheruka yagiye mu turere twinshi ariko ageze mu karere kacu aratubyinirira ravuga ngo Bugesera muri akarere kubudasa ijambo nk'iryo rero turyumva vuba abaturage b'akarere bakaryumva koko nyine tukifata gutyo buriya iyo umubyeyi akwisa izina ukivuka nicyo bakwifuriza kubacyo ntago uba wakabaye cyo yakubyaye akakwita gakire ntago uba wakize ahubwo bakwifuriza gukira haba hasigaye hawe rero kugenda ukura ugakurira uganisha muri rya zina wiswe n'umubyeyi cyangwa ukifuza gushakaho yatwise rero akarere k'ubudasa natwe tubyumva vuba tugomba gukora iby'ubudasa niyo mpamvu tworohereza abahanzi nk'aba tworohereza ibyamamare nk'ibi n'abandi bafatanya bikorwa kumva ko kuza kugira icyo ukora mu karere ka Bugesera atari bitagomba kukuvuna ahubwo bikwiye kuvuna twebwe twagize amahirwe yo kukubona murakoze cyane rahora ni ikigo gicuruza ibikoresho by'ishuri no mu biro tukaba turimo tugerageza kubaka izina nyarwanda muri iyo business y'ibikoresho by'ishuri no mu biro uko mubizi nyinshi ama market ya brands zari ziri ku isoko zari z'abanyamahanga turashaka kuzana kuko dufite brand yacu noneho y'inyarwanda kandi ifite ibikoresho bya karite iyo urebye umuti market yabikoranye ibikorwa yagiye akora mbere no kugeza uyu munsi twararebye dusanzwe uyu mwaka aradusaba ati aho kugira ngo nkomeze naha abantu amafi yo kurya ndashaka ko dushyire ingufu mu kubigisha kuroba uburyo bwo kubigisha kuroba no kugera gute no kubaha ibikoresho by'ishuri kuko bamwe mu bana bo muri aka karere bari baravuye mu ishuri nkuko yabibabwiye harimo 666 ariko 66 bari baravuye mu ishuri burundu barabuze ibikoresho by'ishuri bituma babasha kwiga ubyumvise nawe urumva ko ari igikorwa cy'urukundo gikomeye ku buryo ntarahura tutashoboraga kudahita dufatanya nawe ngo tugikore iki gikorwa tukemura ibibazo by'abana barahangana hanyuma Kate uyu munsi mwakoranye ariko hari n'abandi ba star uyu munsi hari ba Bruce Melody hari ba Christopher hari n'abandi bazabone ibi biganiro cyase n'izi nkuru bakavuga ati wayoboka arahura natwe tugakorana imiryango irakinguye cyangwa imiryango irakinguye cyane rwose turashakisha abandi ba brand ambassadors kugira ngo tubashe guteza imbere iri zina nyarwanda mu rwego rw'ibikoresho by'amashuri no mu biro dukeneye abandi bantu nyarwanda bose ku buryo twafatanya tugateza imbere iki kigo ariko duteza imbere uburezi muri rusange mu gihugu cyacu dore dore nabuze kontrole wagira ngo nafashe droge Zibishumurira na petrole mbega ibintu biri drone dore dore nabuze kontrole wagira ngo nafashe droge zibishumurira na petrole mbega 1 2 zinzo kontrole Amazing. Thank you.
Oh!